Je mbivuze mfukame. Yego. Nimba Asiya utararozwe. Asiya. Asiya umugore w'inzahuke. Madame Asiya Isaka nitwa twe. Asiya nimba utararozwe. Uka umuntu wa mbere yaraza akavuga ngo yareretswe ko ugomba kuba umugore we. Akagusebye agakora mu gikomere. Urumva? Ugaceceka. Akaba haje urundi muntu wagomba abantu 10. Bari bafite umugambi. Urumva? Wo gutwara umugabo wawe. Bakaba ngo baramutwaye. Baranyweye amaraso ye. Bakaba bigama ngo nibo bamwishe. Urema n'umwe urimo kugera ubitangaza. Urimo muramubona. Bayobozi bacu. Uriana yakamwabagereranye. Urumva? Uwo nguwo ni wavuze ngo yanyweye amaraso ya Pastor Théogène. Uwo nguwo ndaho turamugarukaho. Sibyo? Tugaruka kuba uragu Pastor nuza Pastor Claude. Nawe yagarutse mu bantu. Urumva? Yego. Mu bantu mu migambi n'uramujama. Urumva? Abo ngano tugaruka kuba mujama. Kuba mujama azaburisha. Uzi ko tivugiye migambi? Eh? Cyangwa urezo kuba Pastor kutubira. Pastor Claude. Nawe yari mu hangwe yarabaza. Mu bantu bari guhamba mu bantu we kujyana ikuzimu. Bakananiwa kumujyana. Nawe yarimo akamukuru mfite. Nuko mu bitero by'abapasiteri b'abatubuzi batekamitwe muri twa dutsinda narimo twaramutumwe kandi uriya muntu ngo nanubwo ari umupasiteri ntabwo ari n'umuhanuzi ngo aridira akora arumva akarongora n'abakobwa akoresha hari umwe mu bantu baturanye bavuze ngo asohoka mureba kandi ibyo kwanda bizara zabivuga ni ku mihanda ya YouTube uzambaza nzabimwereka umuntu arangwa ngo amaraso y'umuntu inzahuke yaratunze umuryango w'abantu hafi nka 50 yabaye mu buzima bw'umuhanda imana imujyana neza arahinduka abayitabye imana urumva abana yabagira impfubyi nawe yareza abagira impfubyi n'umugore abamupfaka avuga ko kuri akabenda yakaraza akajya mu bitsina kubera inzoga akavuga ubugambo n'ibikibamo barabahitura birananangira wenda gafungwa wafunga yakaga ugasigura muntu ishwe ishwe yes nongeye kubasuhuza abakunzi ba Kigali News 2.5 nagira icyizere n'uyu mugabo aba yama platform ngo mbe mufashe kuba naganiriza abakunzi be dore ko maje kuba umuryango munini tugiye kuzura 180 right 180 byarageze please meruka kera 180 byarageze nshimira abafana bacu byarageze siko nta makuru ufite ariko ni ka kazi keje gakomeye kandi katoroshye buri dufite 189 n'abantu 23 Ni ngaba do ikigo cyari cyabaye kinini kandi nararwaye nayo ndi hari hirya mu nkoko siya kumeze alhamdulillah ila dramin alhamdulillah ila za thomas dat nagira na musimina of course niko cheke tu ngo dukina n'abantu kina n'abanyana so ratarukanye mu cyo giye tangukanye nsimanga nyingo tana senda ngiza ndo kuvanga ngo ramuge mise numi Kigali News 250 umuntu ukunda siya ndabizi neza ko ahise amenya umuntu cyo kuba twaganira cyane aramuzi udakina n'abantu kina n'abanyana ariko ngo bwize kuri uno munsi byagiye mu nkoko uno munsi byagiye mfite umujinya wa danje buretse ngiye gusohora icyo bita rumva hahandi gutya siya amaso yakize kuri muri ruko bari barangire mu nkoko ariko imana ishimwe nakize nimo ndara neza ariko bwanwa shawo cyane bwisha umuntu no kwiyogosheza byari maze iminsi ndyamye arahe ehe byihora mu gabo umeze neza shameze neza n'umutima muje n'umuryango umeze neza n'abana bameze neza n'abafana bacu nize ko mumeze neza mukore subscribe kwanza mbyane no muri commentaire ubwo umeze neza it's okay ndanyuzwe mu mutima wanjye yego ibindi ni amahoro Bindi na mahoro ariko na mahoro kuri njye wenda ndatuje ndi muzima sindwaye urumva no mu muryango bameze neza ariko ari amahoro ntafite mu mutima wanjye cyati nzi bitse siya abakunzi ba 180 bakurikirira YouTube channel bagomba kumenya umukunzi baje bakufollowinga bakurikira ikibazo yagize ejo bundi umubyeyi wacu libo bura n'ubuyobozi n'ababyeyi yego ke ni imana iravuga ngo mbere yuko umvira cyangwa unyubaha uzabanze ubahe iki abayobozi bawe niba yagize gutya iraduhwitura muri cyane yanjye bavuze ngo wenda nakoreshaga ngibiuretse ntacyo turaza kugaruka nyuma ariko impamvu ndi hano njyewe ni njya guhostinze none ko mfite amagambo menshi guhostinga abanyamakuru wari dore ushaka kuri buri kiganiro njya guhostinga mujya kuri uretse mujya kuri domito tv mukoresha subscribe no kuri
kumurongo TV eh kwaza se kuri siaka TV TV subscribe umwanya ni wowe basi mosting ngaho gen ndeka yemubwire kanange ndirimba ugiye kubatamo nawe umuhanzi aririmbe none se mitutu aririmbe nge sindirimbe ugiye kubatamo yoke twagiye mugenzi wanje nshuti yanjye gerageza shako kuri ku imana bigishoboka abahanuzi b'ibinyoma baragushuka ezimero kwitazuka byitimanuka ubwo twagize mu hanuzi indirimbo niyo gyari imaze imyaka myinshi nanyira yaburi urengero ariko baravuga ngo umunyarwanda yavuze ngo umugano ngana kariho umuntu waririmbye ino ndirimbo ahubwo ariko mu mihanda yabyo kuri pe ahubwo ariko mu mihanda apana abandi bazatubwira ngo akinyuma yego nako nibyo yabigarutseho nibyo turaza kubivugaho ejo ari warebye kuri ero munarinyi bererebye kuri ni umuhanga badana yego yego ejo bundi ngire gutya menge kimisagara urabizi ko nakwa naguhamaga kwa mbwa tumusa sha byaje mu mwaka kubyuka byanze urumva magiye kimisagara nsanga abantu ibihumbi n'ibihumbagize bahuruye bashungire kimisagara hantu nani mukatabare hejuru nana bibisambo bya danje gigenda gakina n'abahangira kimisagara ni naha handi batureye bamujya mucyumba abajura yego kimisagara kuri mazi nyabugogo karuma gasyata hose ujya nahe no kuri nyabarongo nahantu ahibera indiri z'ibisambo n'icyo byo nagara byo byatuzanye yego yego abantu kimisagara habera icyo kibazo turakeka ko ndavuga nyiracyo Boaz kwanza na n'umugore we urumva Boaz n'umugore Belise abantu batarimo barabumva batabamenye tujye kuvuga kuri Boaz n'umugore Belise tuze kuvuga kumuhanuzi w'ibinyoma si n'umuhanuzi urumva ahubwo ni ndani n'umusinzi urumva uwo nguwo ni wavuze ngo yanyweye amaraso ya Pastor Théogène uwo nguwo ndaho turamugarukaho sibyo tugaruka ku uragu Pastor nuza Pastor Claude nawe yagarutse mu bantu urumva mu bantu be mu migambi n'uramujama urumva abo ngano tugaruka kuri amajyama azaburisha uko twivugiye migambi eh cyangwa urezo Pastor Pastor Claude nawe yari mu hangwe yarabaza mu bantu bari guhamba mu bantu we kujyana ikuzimu bakananiwe kumujyana nawe yarimo akamukuru mfite nuko mu bitero by'abapasiteri b'abatubuzi batekamitwe muri two dutsinda narimo urumva n'ikindi kintu umuntu wabananiye urumva amakuru yakwe ahantu yakwe yari ari ihanda ndagize fesi ndi umwana iwacu ni Nyarugenge ya Mirambo arize ku buryo fo n'uza amagara nge nzabivuga kuko ni biri kuri no mihanda yego yego urumva Pastor Utayisire urumva ngo bagiye ngo kumutwara nawe urumva imbaraga ze ngo basanga urumva turatwana turaduhinja basanga Pastor Cécile urumva yarasenze cyari kandi n'umukozi w'Imana wanyawo pane muri baba teka mutwe ino musaza mwiza Yesu aduhana umugisha yego yego ubwo niko bajya bavuga yego ikindi kintu njye kuvuga bantu mukurikira ubu na kamera mfite fisa yandemye nk'umuvandimwe na mikoro mfite fisa yandemye nk'umuvandimwe badiyasipora mwe muraribwa amafaranga yanyu mugakoreshereza ubukwe abantu bagahita amafaranga yashe bagahita basenya badiyasipora abantu bemo baraza mu minsi imena turabigarukaho urumva bakajya ahantu bagakodesha urumva umufuka w'ibishyimbo umufuka w'akawunga umufuka w'umuceri amasabune amavuta ngo bagiye gufasha umuntu ari puranka bakinnye mukabaha amafaranga turabigarukaho nayo mu minsi yego umuntu akajya arakuba ngo yubake inzu umuntu agakora buri kimwe cyose urumva nyuma ya mukazabwa ati dusubiriye ugenda yongeza yongeza urumva kugira ngo barye amafaranga mwangure kamera ngenge nyambate bamakuru yibyo bintu byose yibyo bintu byose yego reka tugaruka kimisagara reka twance reka tubanze kuri iyi nkuru reka twari kuri nkuru y'uno muteka mutungwe ngo ni Emmanuel bravo ngo yanguye amaraso fis dakuri kamera neza ngiye gufuka mano hasi dakuri kamera neza ngiye gufuka mano hasi naje ni araka narabaga ejo bundi mu kigaro nakoraga bisanzwe ndi coding ndabavuga ati ni nyina amaso nkagaruka nzabutamo uri tayari ngiye ndi tayari ngiye mbivuze mfukame yego nimba asiye utararozwe asiya asiya umugore w'inzahuke madame asiya isaka nitwa twe asiya nimba utararozwe uka umuntu wa mbere yaraza akavuga ngo yareretswe ko ugomba kuba umugore we akagusebye agakora mu gikomere urumva ugaceceka akaba haje urundi muntu abagomba bantu 10 bari bafite umugambi urumva
wo gutwara umugabo wawe bakangwa baramutwaye baranwe amaraso ye bakaba bigama ngo nibo bamwishe urema nwe rimo kugera ubitangaza urimo muramubona bayobozi bacu uriana yakamwabagereranye ishwe kandi yakarafunze ishwe yazizi jipo nawe nuko na kwa gucangankira ariko abade umuntu avuga ngo yishe umuntu yanwe amaraso y'umuntu aka kuri YouTube akabyigama n'abanyamakuru bakamuha nimwatubwiye ngo duha ngo abantu baze kuvuga kuri YouTube cyane bazacunga ibishego mwara dukebye twarumvishe none umuntu ufata umuntu nkuru w'ingege ya wisuru boy n'uyu arakagenda induba nk'abantu bajyana ibishinga reka maguruke asimbwa nakubwiraga jya muri nda gutanga ikirego nimba si utararozwe nabantu niba bibamugira office bakamatreka tumuroga ibyo yumva byose urumva ajya byumva birangiriraho mu Rwanda hari urwego rw'ubugenza cyaha RIB wabyumvise RIB kuyemo ibintu byinshi irimo CID irimo abakora iperereza irimo abantu benshi bagiye batandukanye kandi turi muri leta y'ubumwe turi mu muvuduko w'iterambere asiya wanyarukiye hano Kimihurura cyo ku Nyamirambo cyo ku station zose zirimo RIB zikora kwa muganga sika baribu. Oh yes. Yego. Kuva ryari? Eh. Je tubyiwe ase baribu. Kwa kuno kwa muganga abera byishye byitandukanye. Babyumvise? Ase uriya muntu bangwa nkwe amaraso yo mugabo wawe. Uriya mugabo uri muravuga ngo. Uriya mugabo arimo arivugira. Urabyumva fisi? Uriya mugabo arimo arivugira ngo. Pastor Togene urumva bashatse kumujyana mu muryango wabo. Gwabantu bagikuzimu bakorana n'imyuka mibi urumva ngo bari bamumutumye urumva ngo kwa senze cyane urumva ngo aranagafashe ngo abana amafaranga urumva ngo abone yuko atajyayo ari mpamvu banywe iki amaraso ye uramuntu arabyivugira ntago ari ibintu ese ribu ku muntu karimo riyemere cyaba uramuntu fisi rinde muntu gikuzimu ni izina ry'Imana ishora byose nta muntu ufite imbaraga zo kugikuzimu ntawe nawe twumvise amateka ya Michael Jackson twumvise amateka ya Michael Jackson twumva ba TBB ba Tupac Shakur wese gatoya muri tabaretse gatoya muri tanda twumva Diamond Platinumz batubwira ko ifite yoke benshi urumva imiryango ya Illuminati ikwegera urumva ariho haturutse amasinyi ya gutya haturutse ibiki n'ibiki n'ibiki kwa ko ufite abayoboke benshi wayobya haje ni by'amatoroshi gutya bira byuma bya mu cyana amatoroshi muzimya mata n'ari ya n'imyuka mibi urumva ariko fisi magazanga nk'umwemera mana ko nta muntu wo mu Rwanda kuzima yego kandi nkemera ko arabaganga bavura pe hari n'abatubuzi yego n'ezo sana ngo najye babwira ngagaraje uri amazi ngagashyirwa ni mu mazi karaba mafi editing zivaho nabyo tuzabisubiramo urumva ibyo uri amugobo ngo ngo bamutumye urumva ngo kunywa amaraso ya Pastor Togene arongera aragaruka ngo na Pastor Claude urumva nabo twatiye kumujyana ariko biranga nabe kandi umweswe mugenzi wanyu Pastor Claude nene umweswe mugenzi wanyu tubyihorere nta bantu bamuriki buretse gatoya nta bantu bamuriki akaba buretse gatoya kuri bamuriki yaravuze kuri presidenti aravuga ariko yagarutse avuga ngo mumbabare ninyuzemo reka tuzongere kugira gute no guhanwa azajya abanza agasenga inshuro ishwi ngazajya gufungura inzu z'amarogi aho bazanye ibisimba n'ibikeri barariye bajyane hirya mu kashoye ibyabo nzabi babagabo nabi mitwe zino YouTube ziriho abantu b'abanyamitwe badanje zino YouTube nge ninza nkavugura hano kamwubwiza ukuri nakwamungurira kamera ngo cwe urumva nakwati ndimo na transfer n'inyarugenye mu ntara namuzaga ati cyo ngo cwe ariko umuntu azaga kweskoro kugahita muhereza Pastor Claude urumva fisi iyo umuhamagara kana yemuvugeho ushaka ngo ikiganire nakwati shyiramo essence uriya witwa Mutabazi buretse gatoya fite umuhamagara nanjye iyi Kigali tubamo uyu mwana atagwa insimbura mu byizi ntago wamubona insimbura mu byizi yahinze he Pastor Claude oya ikiganiro kiragurwa kareje kuko aje aje reka twemere yuko bise ka twemere ko twemere n'abadukurikira twemere ko abantu dukoresha ibiganiro bamwe namwe twabishyuraga
kwa ko twabonaga views. Babyumvise? Ariko je yarifunira ntago ndi namuveba kwa kwicira kwa mukira mesa. Buretse gato, kireme sase. Uzasanzwe shiramo. Ariko akubwiye se. Uzasanzwe shiramo. Avano hirye kagugu. Avano hirye kagugu kugera inyamirambo nta isaza bitandirimo. Shiramo 40. Kandi ugasanga nabana nta mukire babonye banje. Shiramo 40 ese ngewe ndimo ndizanga buretse. Ngewe ndimo ndizanga kuri YouTube. Ngewe nago namu. Na pasta nuzuri ya babanga amaturo ijana n'acyamaze 1000 n'acyamaze. Ura mutabazi barabose nabantu bagize business YouTube ahubwo hakaburi kintu kimwe ikintu sigamba kundi bamwe na bamwe bura mukorodi naramumenye nawe yagize amari ko kugura cyane bishura se kari usha uzatari ari nyina bakoze si benshi se yego nyina hari no munyamakuru nza kuraba ndakubiye mu kiganiro kamuvuje nyimwibuka hari no munyamakuru gize umuntu wa danye turazuraje imihanda we eminyawe we eminyawe Nenza kugarukaho. Eh wajya vuga kiramukaso tukagenda hehe. Reka duceceke. Uriya mujyamo rese gatoya. Uriya mujyamo aribu. Murangira tsiyeri numugabo w'umusirimu yambara neza nanasobanutse. Nta dukemuri. Sibyo nabandi bari. Aya. Umuyobozi wacu wabikemuye. Uburafunga yakabafunga umuntu wavuze ubugambo buraho ngaho. Urugo ngo amwe amaraso y'umuntu. Kwica umuntu. Kuri YouTube. Kwishumuntu amateka mu Rwanda bayazi barayazi natwe twara abana bato turayibuka tubonye nibizongera kundi umuntu yango nisha umuntu namwe yamarasoye twara mutumwe kandi uriya muntu ngo nanubwo ari umupasiteri ntabwo n'umuhanuzi ngo aridira akora arumva akarongora n'abakobwa akoresha hari umwe mu bantu baturanye bavuze ngo asohoka mureba kandi ibyo kwanda bizaraza bivuga ni ku mihanda ya YouTube uzambaza nzabimwereka umuntu yango wanyweye amaraso y'umuntu pa inzahuke yari atunze umuryango w'abantu hafi nka 50 yabaye mu buzima bw'umuhanda imana imujyana neza arahinduka abayitabye imana urumva abana yabagira impfubyi nawe yareza abagira impfubyi n'umugore abamupfaka uriya mujyamo yirwa vuga ubugambo ngo umugore we ngo cyangwa ngo yaretswe ibyo birarangira urumva haje undi akora umubyeyi n'imfura dise uriya mubyeyi Asiya urumwana mwize reka nkubwiza ukuri nimba ufite abajyanama stop ape nimufite nabantu bagusenge nabantu bagira ibiki nimba utararozwe wajye kuri libo bira bintu none umuntu azaza cyo kuri tuba ngo yakurongoye nkararyamanya avuga ati twararyamanya teya nitagisiga mu Rwanda baratubwira ngo nuhishira icyaha buri wese vugisha urya mugenzi we yego ura muntu araje ngo ngewe arigambye ngo nagiye ngo mu rusengero ngo kwa pasta minyoni urumva ngo ari inuza nzahuke urumva uri umuvandimwe wipfiriye ngo naho bari kujya kumufatirayo imbaraga ngo ziranga none subirisha undi nukubera iki uriya mubyeyi kukira famiyeri yewe arimo baribandaho cyane ubundi erega ngo urugo rw'umupfakazi buri wese ararumenyera ese ni umupfakazi dufite cyangwa urugo rutagira umugabo buri wese ararumenyera ese yewe dufite wenyine ni benshi bajya atandukanye ariko umunyarwanda kunyaga ngo kamenyero yenze nyina reba uriya mujyamo wavuze uriya tuzambwe Kimisagara reka tubanza turacyara aho ngaho kuri uyu nguyu tugiye kumva urumva tujya kumva uyu nguyu turasaba RIB uriya mugabo wambwiye kuri turasaba RIB turasaba polisi urumva ndetse n'iminanga na Rwanda Defense Force RDF nje muri cya kibazo cy'uriya mujyamo habanje kuza abantu bajya kwidarapa bagakinira aho tubagira inama babivamo haza abapasiteri bigize abapasiteri b'abesikoro barimo barakinira mu mana barimo barica abantu bahagaze visi nuzi ukamvuga ukansesereze ubu nyica uhagaze wabyumvishije uriya araza ibaza abana ba pasta tumuje niyo bumva uriya muntu kuvuga ngo ni njye wanyweye amaraso yande ya pasta tumuje umuryango ukaza we hari ikintu ndi gutekereza sibyo kuba aba bapasiteri barimo barebya Rwanda barimo bayobya abayoboke yego ntekereza yuko ari ikintu kirimo kiratera polemike mu bantu yego sibyo n'isi yo amugana umuntu akubwiye ngo nabonekewe ngo ko uyu mwana ngo wabyaye ngatari uwawe ngo nabwiwe uriya mwana turamugara kwa buretse nabwiwe ngo imana yambwiye turamusubaretse aho tuba tujya Kimisagara yego ni utugeze ubu buretse tuba tubanza tureka kwagera mu munota umwe okay uno mujyama witwa Emmanuel ni numva inkuru ribya mutemuri muri yombi nzatanga mashimwe kuri munyezimungu wa mwijuru subhanahu wa taala yikiza mashimwe gutizia
kuko Libya abonye inzererezi urumva ibona n'umwicanyi w'ibitekerezo urumva ibona n'umwicanyi w'ibitekerezo yabonye ni ebyiri cyarimo none ni buye rimwe sorry yafashe ibuye rimwe aritera mu nyoni zose zirapfa uzima mu bivuze byose iyo umugore wa wa pastor Togene abyumva kura n'abana be n'umugore akabyumva nago barya ngo basinze uziko urumva ari ibyaye mu Rwanda 94 sibyo umuntu akabaje hari akavuga ngo urumva ngo ngiyewe nishe umuryango wa kanaka babyumvise akabyigamba n'urugero sibyo abagiza gute adushubije inyuma mu mateka kandi tumutavuga ngo never again nibizongera kundi wabyunshije na bamwe bakemera icyaba gasaba n'imbabazi none umuntu nkuriya akavuga ngo yanwe ya maraso ngo nura munsi urupfurwe cyafire bugande nura munsi urupfurwe nagite gute ngo nibo oya ngo nibo wabigize mu ruhaya nibo babigizemo nyine uruhaya umuntu akaza akabivuga bayobozi bacu rero muryango mugara w'abanyarwanda ura muntu atabwe muri yombi cyane ukuri pe nahenda bishyigikira navugaga kuri akabenda yakaraza akajya mu bitsina kwera inzoga akavuga ubugambo n'ibikibamo barabahitura birananangira wenda gafungwa wafungaga ka ugasigura muntu ishwe ishwe reka ibyo turivaho tuzagwe mu kiganiro tubabwira ko baje gutanga muri yombi tuzatuje gutanga amashimwe hano amashimwe imbere y'uwita twati mana warabikoze kandi azabanza agende yicare yige muri mageragere cyangwa n'ahandi hose n'ukuri cyangwa ariko kuri tuba avuga ngo kubwi inda yananiye sibyo kubwi inda yananiye niyo mpamvu nabivuze kandi cyo ntabwo ari igihano n'abanyamakuru rero mufata abantu nk'aba bakaza gutwika hari n'umuntu biriya bintu byatangaje byigije iki sosiyete nyarwanda none se fisi nimbaza akava ngo ngewe ngo nyikuzimu hariho abantu bishwe n'inzara sibyo hari abantu bafite udufaranga twabo urumva dukeya umuntu nkuru akaza akavuga ati ngenge mu kuzimu urumva yavuga ati ngiye nkorana n'amashitani umuntu akavuga ati ko nshaka ko njyayo nanjye ukajya muri uwo muryango bisaba iki ibihumbi cya 200 akamuha twese ni ko dukunda Uwiteka hari n'umuntu ukuvuga ngo n'amana ibaho sinyize hari n'umuntu ukuvuga ngo nabonanye nayo babyumvise nawe rero yashaka abayoboke uzi ko n'umuntu uguhamagara urumva akavuga ati ndashaka kumuha ikiganiro ngenda kwishyura cyashaka gutwika akaza uwo munyamakuru ukamuha ikiganiro none se nibo byo mwabirebye abantu baka ibiganiro bakaza kuhura mujya muri iyo ntabwo apfuye kuza kuri iriya cyane ntabwo nyivuze imaze kujya amaze gucukura n'abantu 118,000 binarenga reka abana tuyivaho ino nkuru urumva reka tunayivaho ubanze wumve akantu gato hano urumva fizi ubanza ukumve batavanga isaga ngo aravuze hari n'abantu batanabizi banza wumve uretse gato dore ngo arushaho kugenda yumva yuko yakwitandukanya natwe hari saha yabwirije mu rusengero rwo kwa pasiteri Mignone iyo saha yaratubabaje cyane imaze kutubabaza bituma dufata n'icyemezo ahantu twari twapanze yuko araza gupfira n'ahantu ku gasitasiyo kuko n'ubundi yagiye hakurya ku mipango yacu pasiteri Antoine Rutayisire ni we muntu nyine twatinyaga kuko yakoreshwaga n'imbaraga z'Imana banantumye nyine ku buryo banagenda nkamutsinda nkamumaramo imbaraga ariko mbiza kukigeza ngo bari mu masengesho y'iminsi itatu abadukurikiye mwabyumvishije ibaze ni ukuri abadukurikiye mwabyumvishije umugabo wari wambaye ikote ry'umuhondo n'agashati k'umweru ndetse n'umutuku yarabyivugiye bayobozi bacu ntabwo mama barabyumva tumeneka kimisagara tumeneka kimisagara ni zo kurisiya babyumvise rago mubyumvishije tumeneka kimisagara fisi twigende kimisagara yego mu murenge wa kimisagara hakurya yewe munsi ibiri ishize yego I guess ni itatu itatu ibintu wa gatatu ari inkuru yakozwe n'umunyamakuru wa Bitchen TV si nawe wenyine n'abantu banyamakuru bakoze ariko uri umunyamakuru niyo ndi gukotera kuko niyo nabonye yego ni umupapa ngo kubyo twatangarijwe n'abaturage twabonye byaciyeho bavuze yuko ngo hari
umuhanuzi yego ngo amuhanuriye yuko ngo umwana umbobyeyi ya bari bafite umwana wa mezi atatu uwo mujyama yitwa Boazi. Wait, Boazi ye bafite umwana mama bango na mezi atatu n'ukwezi kumwe uri amwana nta kwezi yaranafite yego ngo bamuhanuriye ngo yuko ngo umwana atarowe atari uwe umugabo rero bityo ngo afata umwanzuro wo kujya mu nzu acana gaze ahengera umugore aryamye acana gaze kujya ngo bahere mu nzu bw'amahirwe umwana kubw'amahirwe kubw'Imana wa musubutaragera umugabo yarokotse umwana nawe ararokoka ariko bagiye no kwa muganga n'umubyeyi yumvishije ari gutanga interview nawe bivuze ngo ameze neza rero impamvu nyagukije tukivugeho ni kutaye utugihuze nitwe turiho n'ubundi cy'aba pasteli babeskuru cyangwa se babanyamitwe nk'uwo muntu yabye kuko uyishuwa koko siya yabyeretswe natangi ikiganiro ndirimba reka tugaruka aho ngaho hari uwitwa Ezekiel najya nk'uko kibiganiro ngo na Subatigari yamukubitiye mu kiganiro ateka imitwe yuko urumva ngo we na yagonga ibiki n'ibiki ibyo tubiveho uriya Boazi yari mu gatsinda k'abantu bagira muri 13 cyangwa mu 9 Boazi wabo ni majyepfo y'u Rwanda yize ahantu bita Irusatira sogondere ntabwo agira amahirwe yo kuyirangiza yego atanya amahirwe yo kuyirangiza ngo mu muryango we wabo ngo habagamo nyirasenge wabagamo nabo nyirasenge ngo yakoreshaga iki imyuka mibi ngari umupfumu ngo buriya Boazi amakuru ntahari ntabwo avutse kuri areshya ngibyo iwabo ngo nibyo byamugize iki nyangufi nyurazo iby'iwabo bitayimoni hari ukuntu bivuke mu muryango mwane mu babarozi n'ibiki urumva sibibona se abana babana n'ubumuga bamwe na bamwe n'ibiki n'ibiki hari igihe biva mu muryango mu birozi uriya Boazi yavukiye mu muryango w'abakize w'umubakire kandi na se yagiye kuri Zaburi nshya baramubonye nawe turaza kuyigarukaho none se akaba yaragiye kuri Zaburi nshya tuyigarukaho nyine akaza kuba yaraje kujya mu myuka mibi uretse gato ageze mu ishuri kuko ngo ari umwana w'umuhanga hari ikintu yaburaga ageze mu ishuri nyirasenge abagize gute abayikoze mu nda ya myuka mibi yayimushyizemo nyirasenge yego abanyeshuri turatubasuhuze nanjye niho kwavaboretse gato abaje kuza i Kigali urumva ajya mu byo bigiye bitandukanye ariko yahoraga na ba Zekeri hari muri mbango nkuta ba Kimisagara urabona ugeze ko Kimisagara munsi y'isoko munsi rya Kimisagara ukazamuka hejuru munsi y'ishyamba rya mo Kigali ugakataho katabara wabyumvishije none se icyo gihe iyo myuka mibi ya timu bayikoraga ndagusubiza icyo gihe se muri timu reka ngo uwo mwana Yasekieri kuko Zekieri twakoranaga ibiganiro avuga ngo ni umuntu wapfarazuka ngo asangiraga uburozi n'ingurube uriya mugabo uri kwaje kuri tu bavuga Ezekiel uriya mugabo cya Ezekiel uriya mugabo yavutse na gapirimatiri kameze ngo ukuntu nyine uriya mugabo Ezekiel niwe wakiriye Boazi ariko nyine atanga ubuhete yakemonya amujya muri banki ukanywa utabare bajya mu masengesho ariko nawe uzi ko Boazi yamaze irumva uretse uzi ko Boazi yakoze ubukwe yari amaze umwaka abana n'umugore we uri kuncanga uwo muri kuvuga ngo wasangiraga n'amanyinti Ezekiel yatangaga ibiganiro ngo wasangiraga uburozi n'ingurube Ezekiel wabitanga akanavuga ngo umuryango we wawe n'ibiki n'ibiki ngo se na nyina n'ibiki n'ibiki bigena ukundi ngo ariyo mpamvu ngo n'abana banjye uza gute nura mu Boazi ndetse ndaje ndashaka kubihuza ngo mbyumve neza none Ezekiel ubwa mbere abyaye imfura yitaba Imana ubwa kabiri abyaye ubuheta bwitaba Imana yego byo mu bwenge n'abasore n'ibiganiro birahari kuri cyane nakoreraga itari izi ngizi no kuri bwiza twakora ikiganiro badumukije akavuga ibyo mu miryango yabo n'ibyo byatandukanye buryo iwabo bamwangaga none se wari uzi ko mushuti wa Ezekiel nashaka kuvuga nawe mushatse navuga ko rekaneka kumuvuga umudamu we yabyaranye n'abasaza bibiri byatandukanye
Ezekiel. Mumbe kishano ryateye. Ezekiel. Umucyo Ezekiel. Basaye muri banguka ngutabare. Nurana abana ba boze nibiki? Akurika kaga timu avugaga? Eh? Timu ya timu nyine nakubwira. Eh, banguka ngutabare. Eh, ya timu nakubwiraga. Uwo mujama yashatse umugore urumva? Wabyaranye na basaze babiri. Yego. Ubu bakafitinye undi mwana. Kandi kandi abana bakoze b'Imana bose. Yego. Kandi twari turirimba urumva reka mbareke ndabukunda. Sa, dofi, izina ry'Imana bazi nyewe namwe atigenye ubanyereka nabakwereka. Satani yarateye pe. Agira ko mu bakoze ngo b'Imana ahubwo nabakoze b'imyuka mibi. Sa, bakoze imyuka. Urumva? Buwazi bamukira muri ka gati muri ka gati mu ka. None se nago twakoresheje ibiganiro. Urumva? Uriya mujama Ezekiel mudasubira kamuremera kamera akamuremera mikoro urumva akanamwishyurira ninje nagahita singa cyanoye kandi unasi gafata pastor kabaza na gutya bakaza kwigaragura kuri kamera bakavuga ngo Yesu yabavuga ibigo bateka umutwe kwa views zizari kora zara nabuze ubu ngubu kugyanga badasipora bajye bute babereka ngo bari mu myuka ari abatubuze ubwo Boazi ajya muri zo deal urumva muri za sengero Boazi ngamana umwaka nuramugore urumva babana ariko bavuga ngo babuze iki urubyaro Boazi yavuga ati twabuze urubyaro we nuramugore uyu nguyu uyu bari bari kumwe urumva Belize yego urabyibuka we na Belize we mu barabyina bikora gutya urumva urukundo reka ngubwize ukuri urwa rukundo runyimutse urukundo rwa kaganga na muhoza bitse kuvanga ibintu nabyo turabiza twakomeje Boazi nyirizaburishya urumva Brazil abamukoreshereza igikwe uriya mu bakata umujyi wose nyine uramuka bibi Boazi na Belize aha urabihuza gute za abakoreshereza ukwe nuza mu Brazil abakoreshereza gute barasha amafaranga abakoreshereza manager abadiaspora bubahwe yakoresheje ikiganiro uretse gato yabakoresheje ikiganiro urumva ashyira numero urumva aba daspara tubaterengwa urumva bakoresha igiko cyadanje ngo niba hari je miliyoni 30 n'urugero urumva Brazil burasigaye nka miliyoni 20 afata miliyoni 10 akoresha iki ubukwe n'utuna tubasigira zirane bishaba twitse sha bo zirane batwitse nari amafute niranzu batwitse tare utarana yubatse buri basi uvuga ngo urumva yakambiye impfunyi n'abafaga cyane n'abakene bibere mu madivi atwika televiziyo atwika urumva atwika sabova atwika madije uziko bara n'umugore wa Boazi ari mwana mure umwana wamunyije mu mwidirishya nura mugore urumva Boazi yasotse ngo yamba busaburi buri kuko araryanye ajyanye n'umwana urumva aba mama we barano baje bamutera iki utwenda n'iditenge kugira ngo yihishe wabyumvikije wumve kuna abagabo b'imbwa bibigorye sha nawe ribi gukore makazi uramenye utazagarukira mu rukiko uramenye mu rukiko utazagarukiramo bakimwe cyangwa ngo urukiramo kazi rukicanya ko nanjye nafungwa ndi umugabo nafungwa ariko uriya uramenye utagarukira yehe mu rukiko ariko uriya agende pe banza ujye Madrid ugende wajyane na kazungu burese wajyane na kazungu umwicanye n'abandi bisha abantu urumva mugene musangire urumva ariko impamvu nabihuzaga rero n'ibyo wa ngo barimo bavuga ngo yabite ngo n'imyuka mibi imyuka mibi ngo baramusengeye ngo bamubwira ko ahubwo umuntu wamusengeye akamuga ko uri umwana ataruwe uwo muntu wari ibi mutwereke bakoze ubundi baramupime kagatsiko bajya gusengera ngo haleluya bagatitira zandi mizi bamubwira ati sobanura izo ndimi nabivuge bari abantu basengana babakoremo akazi ira timu basengaye bakoremo akazi umuntu yagusengeye ngo umwana si uwawe akora se mu rwego rw'urusyo gupima amaraso DNA cyangwa DNA kugira ngo ari nimba amaraso atari yo nagakoramo ariko hari n'andi makuru ngo abantu basenganaga bamwe nabo muri cya kigali kubwiraga bashaka kuba baravuga bagura umugore ati kari akagabo n'ubundi kareshya gutya kari akagabo nane mwahuriza arumva akamunyese bure ngo hari n'abamunyese buraga ibyo rago bihagazeho ni inama kuri imihanda nyine ngo barungura umugore we ariko namagamu sa bimana waruzi se kuri amujyama yanywaga inzoga wazi ko yanywaga inzoga none se n'ujye ubona abapasiteri n'udusume bigira gutyo haba harimo arukora dani uko agira gutya kuri uru mwuka ako fisi ariko se yakane nge nawe kuri domita tv no tugiye n'uzi tujya kujya tujya muri musenge dushingaho kamera fisi tujya n'ahantu urumva uzi ko n'abantu basengera abandi bantu mu byumba
gusa njye ari umuntu wansengeye fise kambwiza ukuri fise wirangara njye ari umuntu wansengeye ambwira ibintu bigira mu 10 urumva fise mu bintu bitatu nasanze ari ukuri bitatu byanjye ni byose nzi ari ukuri bitatu yarambwa ati siyakugira mu kandi kandi imwezi yawe urazigira kandi nawe urabizi ntago mvuze imwe abantu bagiriye neza bose urumva banyikiyeho badushye ati kandi siyakugira ubuntu kandi iyo hari ikintu mfite ngira ubuntu ariko muhanze ari nyago gira ubuntu nawe gira ubuntu nyakugira ubuntu urumva ubuntu rero nabwo ni bwiza sibyo ariko uriya muvandimwe wafashe umugambi mubisha wo kujya mu nzu agahengera umugore aryamye n'umwana aramwonsa w'ibyumweru bitatu ego agafata igitekerezo cyo kuvuga ngo agiye gucana gaze afungura amufuriko baturikane nawe yiyahure uzi ko urameze nka bya byihebe byo muri Al-Shabab umva mutima wo kugira ngo wice abantu mupfane muri abantu batapise nta burozi bwo kwica abantu bubaho fise nta burozi bwo kwica abantu bubaho niyo bwana baho ntabwo wafata umwami ngo upange uburyo uri bucane gaze ukagira gutya ugahengera uryamye urumva ugaturitse no kwituritse ngo bya bintu ngo byibanwe yanyuka ngo yandi bamushemesha barababeshye ubu uzajya imbere y'urukiko ngo bari bandoze ngo ni ibintu ngo byaje ngo bimvugiramo mu Bugesera abyumvishije murongo yarahanuriwe kica abantu rwego rw'ubugenzacyaha RIB zino nsengero muziteho hari abantu basengeraga haramwirebera imana ikigo cya gisirikare atutamera neza amakuru mperuka yo nuko nta muntu ugisengera ariko mwegere hinanga cy'imisagara agana hejuru hejuru ahabita ngo muri banguka ngo utabare musange bari abantu birirwa bamasa abagore abagore b'abandi babakora ku mabere bakamanuka ku nsutsu bakamanuka mu mugongo ngo nabyumva mu mugongo ndabyumva mu birenge ndabyumva mu mutwe ariko kuri iyo ziru ndibona rwa rusengero rwa mujyama urumva ukora diru agapanga urumva agapanga abantu akabaryamisa ngo amadayimoni ngo akoze ibiki abakora bikubita gutya biriya ni kanuni iriya ni kanuni y'ubwesikoro kanuni y'ubwesikoro bayobozi bacu icyo nkunda isilamu ntabwo bibaho isilamu muzarebe pe ntabwo mbona ngo niho nsengere ko ntabwo bibaho yego nabonaga ari beza sini ntungane sibyo ariko ntabwo buriya bwesikoro bubaho ariko zino nsengero pasta claude araje arahanuye Ezekiel araje avuze uburyo ngo asangiraga ingurube n'uburozi iyo ngurube basangiraga yafataga ikiyiko akayiha ku munwa ngo ni ibintu ngo bari barafashe ngo bakagira kuri YouTube ariko yabikoreyemo akazi bamuha abadasifara mu remera agira cyane uwamera neza mu mekamera kareke mu mihanda urumva ibyo ngibyo rero uriya buwazi udufaranga tw'abadiyasipora urumva nitwo twamuriye nabandi bamujya mu matwi amara kurengwa ashyiramo iryo cupa yumva yabyinge bati uraragara umugore ubu ntambwe wasamuretse urabona mukwiranye niko bamubwiraga uriya mugore urabona mukwiranye bamuretse noneho kubanye bajya gusengana banamubwira ati hari undi muntu urumva ugira gute urya ku mugore wawe we yari afite amakuru kandi bari bamaze umwaka babana bageze aho ngo babuze urubyaro babyumvishije uzi ko hari igihe umugore akubwira ngo cyangwa habaye kutihangana se wa kutihangana nyine kubera ko ofisi nshobora kuza umunsi washatse umunsi washatse umuntu ashobora kuvuga turamu njyewe mfite umugore urabyemeye urabyemeye njyewe mfite umugore uraho kate turagusuhuje cyane ukuri akira akira ajya wakira akira akira atari nibwo bugabo mpano umuntu ufite umugore yubaho umuntu ufite umugore yubaho kandi umugore nyamugore arubaka nawe ariko abikigihe nabo hari igihe yo kubona ukabona byagiye mu nkoko ukabona harakubwira ati kumenya uko ibyo ariko ntari we umugore yubaho urumva bareba muri mbanguka ngo utabare riri atsinda rya buwazi abantu basenganaga muri ya mashyamba nanone bose bagendanaga ngo nabahanuze bakanga icupa bakaza guhanura ukagenda ukumvira abantu bakubwira ati uriya mugore wanaga muberanye uriya muneke kubwo udufaranga urimo urabona mudasipora uraza ukarira ukasama ukavuga ubugambo mudasipora akakuremera ugahita ubyimba kera
mukecuru wanjye yarambiye ngo nsige nkubwira ukansuzugura ngubwo amaze kuzura igikombe abanyarwanda babyumvise iyo umuntu akuze ngo yuzure igikombe nyine bwo bayaka nyine ubihuje ute nyine iyo umurengo se ntagusiga inzara akaba ari umurengo wazi yarakoze akaba ari umurengo bya bura bwaze yakoze ni umurengo urumva uri mu bwicanyi ndenga kamera umwana asumuzuranenge umwana asumuzuranenge ejo bundi yaza mu yobozi kwemera mu Rwanda abyumvise umugore we yazarera mu Rwanda ahubwo ni kwibaza umunsi umwana umunsi umwana yakuze sibyo umva aya makuru azajya kuri televiziyo abone ibyo se yakoreye nyine urabizagenda bite shafi kangwezo uramwana bazabana neza hano kuri kamera ngiye nakuze mbona mama wanje ururamwana bazabana ngiye nakuze mbona mama wanje urumva fisi ururamwana bazabana gute babana nyine bwile muhanza aririmbye platine ngo ari wese aba yamagutuza ngo data ninde busa twese tuzi ba data kumugore ari umenya so umwana abo twese tuzi ko abatubyare bo ba data ese niyo umwana tabari uwawe kumurera simugisha kurera umwana si umugisha yabaruza uburyohe bw'umwana siko njye nabura arakora abana banjye sinabura uvuze ku kantu mu kanya rukomeje kuri kaganga na muhoze tujyemaho kurura mwana tujyemaho gutinye kwitinye akora va kurura mwana no banjye none asalamu alaykum umwana nari mvuze ngo kuko nagaruka kuko si nanye navuze ngo urabona kuko nagaruka umwana amenywa na se urabona kuko nagaruka ko umubyeyi amenye se umwana uri kunywa uramwana kuko si uwawe uramwana umwuzukuru uramwana umwuzukuru wawe sugambe bivuze uramwana umwuzukuru wawe nagaruka siya n'umwana uramwana umwuzukuru wanje ariko bana mu mayina amurira akajya mu bandi uzinamutse mbyara umukobwa sha uzinamutse umukobwa imana yama umukobwa ramusubiza babarire Nasisiya kubera iki ahantu uriye na kaganga hose mu Rwanda ejo ndi hanegeye cosmos muri bawe ahantu si ho nyine ahantu hose muhuye ku kintu ukuntu abantu bagera toroma kaganga shata ruruhinja kaganga shata ruruhinja ndani noze nkubwira nyina mujya mu matwi atangira azana iby'inyoko mu ibyo reka kusisiya umwana ari tuzafize imbabara tuzabigarukaho urabizi ko najya ndimboga mvugira uzafata umwe kiganiro kime tugisesengure nacyo eh sinakoze kiganiro na muhoza nako akibonye uramwana suwaho sawe mu rukiko uramwana suwaho muzamumisha ngo turasaye bawe ako unamukoga ni namwiza eh pese uramwana ni cyuki yego yego eh Megan we uri cyuki wa danje Megan eh niko mwita yego ibyo reka tubyihorere nese kaganga reka nashimire kaganga kanashimire kaganga bese mbwi kanashimire kaganga uramwana n'umwuzukuru wanjye ibyo birahagije umwuzukuru wanjye kanashimire kaganga ko arafata icyemezo wenda gatarukana na muhoza adafata icyemezo nk'ikiranero hamwe ngo ni Boaz uretse gato ariko uzi umuntu ujya kwica umuntu wowe yakoze n'ibi bijyanye nabyo uzi umuntu ujya kwica umuntu wowe fisi reba ndeka mbwize ukuri n'umuntu wiyahuye ngo nimba mamukubita ingamatovu ngo nimba ari biki uzi ko uriya muntu aba yemeye no kujya guhambwa ni uko ahantu ukire n'abantu uriya muntu uba wiyahuye none wumva umuntu ugiye kwica umuntu kuvanamo roho y'umuntu ahangaha kuko ahangaha aracyafi ntabwo cyatse cyamuhamaze ahubwo iki icyana cyamuhamaze ninde twitse iriya nzu urukiko rwe rwamukatira amakuru twumva kizamuha mu rukiko amakuru twumva nuko bajyanye abantu barenze umwe mu byabere kimisagara ubukazungu ne twakitwane ko yakoze ari bo twakite ejo bundi nge nani twa turi mu rukiko twaje kumva urubanza rwa Boaz tuzaduhari tuzabibazanira ariko abanyamakuru ngo bigize ngabantu ngo bahishe ubugambo ariko hari abo twageraga nabo mu rukiko bakigira ngo nabantu badanze bakabyimba barimo bararyira ugori mageragere urancha biragije tukomeza urancha biranyije bavuga niki gishaka kimara isake kiganira urancha biranyije ngombaza ndagusubira urancha biranyije Fisi byo mwa muri cyo kiganda. Ni kaganga kuki mu Rwanda. Kaganga dushimira ba diaspora. Bamaye amafaranga menshi ashoboka. Suga mbere bivuze se ibintu bibi. Bamaye amafaranga menshi ashoboka. Se byo? Bamaye amafaranga kwa babunyiza ba diaspora. Hamwe ati twa kaganga no mwana arayarike. Kandi agiye kubana na muhoza. Dukora group. Mwese. Bwese dukora group. Iyo group bakajya banyuza amafaranga. Nagiye gufatira irembo kaganga. Urumva? Aho yajyaga gusengera. Mu bantu muri nuza imageragere arantu ari rusengero urumva bajya kwiga iby'idini
kuko ya urusengero rwo ndakuramutsa Maria wuzwe n'amahorana n'Imana wowe zakoresha umujyana n'izo mara mutagatifu ni kwa ndabizi ndarabyiye bakije bakajyayo byamini nakubwiraga byingo z'iki gihe nababa mama bacu batubyaye nazancuti mbi umwana akora ubuka bwa danje kuri YouTube buriho abana namuhoza agera kabari arasa ku ntego agera kabari kuki mu Rwanda impamvu turwana yego reka hari umuturanyi w'abantu hepfo reka muvugeho twe turi ahantu hamwe hano haruguru kumumena kiramanere mu mwana wa kaganga aramureba aramukaganga ngo nagubye umwana cyagurike uno mwana no yesaka ariko bari baratandukanye gutandukana kwabo ntabwo byari byakajemo kuko kaganga ari imitungo arayimara kubera ngo nyina nibikirumva bavuye bugesera baza kuba kimusagara abarakubita umugore agira mutoteza urumva baratana nyuma magaruka muri bya biganire byanyaga ku YouTube channel urumva kugira ngo nibyo ibyo bitanu ibyo bibiri byaragiye mu nkoko nyine ubuzima bwaranze nyuma yaho nibwo kirimana amubwira ati gutya nagurya nabandi batangiye kuririraho ariko kaga reka nkubwize ukuri mvuge ngiye n'ikimbwa none kukimbaza muza meze neza kandi rakeye tujye mu bindi Ikindi kintu mwabanyamakuru mwe mukoresheje abantu ubukwe. Nihereho. Mwabanyamakuru mukoresha abantu ubukwe. Urumva uramujyama wo kwizaburinshye. Brazil. Yabagize uruhare mu kugira ngo iramitwe uramugwe n'umugabo wahuza imitwe bakomane. Kuko umure warabarengeshejwe na uriye. None se naguze umunyamakuru wari miliyoni 7. Urumva wamujyama bamwitana Nyarudindi. Akikubita juto hasi akamutabariza ndavuga muzo kwa Vestina na Dorcas use ni yakize ibyo turubyihorere tugaruka ku kindi kintu wenda navugaho nashoje ikiganiro ibintu biri mu nsengero by'ubuteka mutwe g'umuntu araza guhanu araguhanuriye genda gatya amaranga mutima ye kubwinde ya munandere mu gushaka iki n'esuze abadiaspora nagombye Jihad na Brian nabobari rumva nagombye ko muri libo nabo barimo kwera umuntu wa hanze rumva ngo aho amafaranga ngo bajye gusebya umuntu ngo gucya nagurike nase babyemera kubirikize none se mangi baza kuri YouTube bahawa amafaranga ngo basebye umuntu aya ndashafise byiwe urambwa sura biyobewe mana ejo bundi nago wabonye abatinganyi urumva bari mu baragira basundana urumva umukobwa avana mbere reba fisi ibera ari kubitagurike se muhungu waje mu Rwanda atari karabaye je nago abonye video se muhungu aryamye n'abajyama bati muravuga ngo ngararongorana agiye kuturongora nago adufasha ku ngufu ni mu Rwanda ibyabere muri Sodoma na Gomora dore mwise byahaje abasengera igihugu musengera igihugu dukomeze ku itariki 15 cyo kwa 7 dutore umusaza ibi byose bizashira ili byose YouTube nimba ribivuga ngo hari YouTube zinize zinyura ibi nibi babyayi banje do narayamanitse pe ntago mpari wishoye gishego akora kubundi ntago zira YouTube yanyura ibishego ariko munabishego nkora pe nabishego nkora pe babyayi banje nabishego nkora nibyaba biriho wenda nakoze nsabye mbabazi ntago nzongera wese ari byo wakoze oya bibaho kera mana twajyaga dukora amafuranka nk'uko babagite bajyaga hari bakavuga amagambo wa mukobwa witwa Jacques hehe Jacques naragusenda nakubwiye ngo uzongere uvuge YouTube channel wagiye ukanuka bakajya guha utamanije nabo bakwishyuye nayo yaje kuri list y'abantu ngo bakoresha abantu yego murangiye yari yavuze no kuba hanzi
baririmba indirimbo z'ibishego nabako bagomba kujya gukurikiranwa bagishije bavuga n'abahanzi bagera n'abajura ari byinshi kuri iyi mihanda ariko n'ikintu kintu nagira inama abastari bacu nyagusoreka inzoga uriya bamwita Aisha reka inzoga abastari bacu barimo umva barimo barasinda bya dane wabonye mitutu cyangwa amarabira agatagwa kuri stage barebo icupa yawe abastari bacu mwatora babikwikiye hari undi muhanzi hano hakurya bagurishije ahantu ba miliyoni 15 urumva na 35 bamukubitamo miliyoni uwo muhanzi yagiye ajya mu nzu akajya afunga aho hari ry'inkoko n'indi zitse n'abakobwa n'ibiki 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 ubu yagiye mu nkoko byaragoranye uramwibuka uramuzi uramwibuka kandi aririmba indirimbo nari isudi ntabwo muvuze noneze ko muvuze gutya urumva reka wenda twisoreze twere kurambira abantu ariko Asia umugore wa Pastor Théogène mwasezeranye imbere y'amategeko abatemo mbabarira rwose ribu irakumva kandi irakwakira nabatemo nuriye bavuze ngo yahanure ko kugomba kumubera umugore niwe gitera yasabye imbabazi ariko ntabwo ariwe gitera yasabye imbabazi ariko uzi ko bano bantu abanyamakuru bari mu mwanya none si iracyano yanyuzeho uriya mujyama si uno mujyama uyu nguno yanyuzeho niho byahereza nese bari abajyama bafata ni amacyano atatu niho byahereza bafata mikoro bagashyira hamwe urumva bagakoreshwa icyitwa urumva nka press conference urumva yo guhuza umuntu buri wese akajyana footage bakaba ati turaprodingira rimwe kuko iyi ni inkuru bagafata dore imbogo bagafata na bande topic runaka turabivugaho ntihaza kuzamo iki kintu mu kibinyafu dukubite emi nawe reka ibugambanye kuko ino YouTube yaje yidusanga iriya YouTube yakoreragaho bwa mbere utaraza imihanda wayisanzeho ndahiro velezi papi hinduka iyindi cyano uragenda ukigira umutoni turi na Joana kwa biremba byako fesi yeme ko afite umugore kandi emi arabihakana kandi emi abana n'umugore hano hirya ashobora kuvuga uri muri taranya n'abyemeye vuba ko yitwa papa gapompo abyemeye vuba nese urajya kuri YouTube ukavuga ukiri umukozi fesi twisoreze tuzabatamo sezera abantu bawe abafana abanyarwanda nabona icyo ntabwo nabona ikintu bavuga uzi kumara ibyumweru bidakora urwaye subscribe ziyongera n'iby'agaciro abafana banyu much respect uwo nkunda nomerange kuri screen ujye umpamagara ungire inama unsuhuze n'ibiki n'ibiki urumva unsengere kuwiteka ndabizi ko jepfo yaravuze ngo ni umusaraba wa Yeshua ndabashima imbere ku mutima abari mu Rwanda rw'imisozi igihumbi abari muri Saudi Arabia abari muri Oman abari Canada abari muri Amerika abari Mozambique abari Ebodigado ingabo z'igihugu mwese ndabasuhuje n'abari mu bihugu byose za Kenya za Tanzania abagande mumeze mute mwese murankurikiranye mbibona fils United States much respect njya mbibona ariko hari abafite wanjye twagiye tuburana ndabasuhuje cyane munyandikire twaraburanye abeshi na beshi kandi niza nashidikanya ko ngomba kuzajya nza vuba ariko ni munambura mujye munsengera naga ni ngiyewe nakamena mfite fils aba yandemeye bintu misa zagenda akomeza ndemera kubera Imana arumva ariko ako mujye kuri Domito TV mukore subscribe kuri Siaka TV tuvize mukore subscribe ku murongo TV niyo Siaka ko nagiraza neza nayize ku murongo TV kizaza nubibura ku murongo tv byanga muri saka 250 uzajya ubona ukuri subscribe twibanire neza ndaho ndakomeye amaso yarakize ariko ubwanwa bwabe bwinshi ariko kubera Imana vuba ndajya kwiyogoshesha ikoraga wajya kwiyogoshesha arumva ufite igihumbi abana bakeneye kurya kwa gahunda zimeze nk'inyeshyamba Imana ibahezagire mwese Imana ibahe umugisha tariki 17 z'ukwezi 15 z'ukwezi kwa 7 dutore umusaza ariko fisi naringiye wabonye wa mudamu wavuye Musanze ajya gutanga kandidatire k'umudepite abanyarwanda twaribohoye u Rwanda ruragendwa ijoro n'amanywa ciao ciao.